Rero bakunze ba Samuzo mbanje kubasuhuza, nizera ko bameze neza. Bibutsa bakanda subscribe, like, share na comment kugira ukomeze kubona amakuru ku gihe. Kera kabaye, umukino wa Rayon Sport na APR FC ugiye gukinwa. Umukino w'ikirarane cyo ku munsi wa gatatu wa shampiyona y'icyiciro cya mbere mu Rwanda ugomba guhuza ikipe ya Rayon Sport na APR FC ugiye gukinwa nyuma y'uko wari umaze igihe usubikwa. Nk'uko amakuru abivuga, uyu mukino uzakinwa tariki ya 7 z'ukwezi gutaha kwa 12 saa 12 z'umugoroba muri Stade Amahoro. Uyu mukino Rayon Sport izaba yakiriye mukeba wayo w'ibihe byose, ugiye gukinwa nyuma y'uko wari warasubitswe inshuro ebyiri. Ku ikubitiro wari gukinwa tariki ya 14 Nzeri 2024, ariko uhurirana n'uko APR FC yari ifite umukino ubanza wa CAF Champions League, byarangiye isezereye Azam FC mu ijonjora rya mbere yitsinze ibitego 2-0, ikomeza ku kinyuranyo cy'ibitego 2-1. Rwanda Premier League yaje gutangaza ko uyu mukino uzakinwa tariki ya 19 Ukwakira 24, bihita byamaganirwa kure na APR FC yavugaga ko nta mpamvu ifatika yabanza gukina ikirarane cy'umunsi wa gatatu kandi ifite ibindi birarane bibiri, mu gihe kuri uwo munsi yari inafite umukino wa Gasogi United w'umunsi wa gatandatu wa shampiyona. Byaje kurangira n'ubundi iyi mikino isubitsweho. Ferwafa na Rwanda Premier League byatangaje ko ari ukubera imyiteguro y'ikipe y'igihugu yitegura guhura na Djibouti mu majonjora ya CHAN, mu mukino wabereye kuri Stade Amahoro tariki ya 27 Ukwakira 2024. Rayon Sport igiye gukina uyu mukino iri mu bihe byiza, aho kuri ubu iyoboye urutonde rwa shampiyona n'amanota 23 nyuma y'uko imaze imikino 7 itsinda yikurikiranya. Ni mu gihe APR FC yo imaze iminsi itanezeza abafana bayo, dore ko kuri ubu iri ku mwanya wa 20 n'amanota 11 mu mikino 6 imaze gukina. Umukino wa Rayon Sport na APR FC uzakinwa tariki ya 7 z'ukwezi gutaha kwa 12. Reka dutegereze turebe ikizava mu mukino wa Rayon Sport na APR FC uzakinwa ku itariki ya 7 z'ukwezi gutaha kwa 12. Rero aya ngaya akaba ari amakuru agezweho ku cya Samuzosi TV, mbibutsa gukanda subscribe, like, share na comment kugira ukomeze kubona amakuru ku gihe. Thank you.